kuki ibyiyumvo by'urukundo santima zo muri fiancé zigabanuka iyo mumaze kuba ihame ry'ibyiyumviro nuko ari ibintu birangira igihe runaka ntabwo biba n'ubundi bikwiye kuramba gutekereza ko rero bikwiye guhoraho mu kwibeshya umara w'amarangamutima aremereye hagati y'umusore n'umukobwa bari kurambagizanya ni ukubakururira umwe ku wundi iyo bamaze guhura bisaba ko barenga ayo marangamutima bakagera ku kwiyemeza kwa buri munsi aho umuntu ahitamo gukunda cyangwa kunezeza mugenzi we buri munsi aho umuntu afata icyemezo cya buri munsi cyo gukunda mugenzi we maze ibyo bikabyara ibyiyumviro bishya bihora byiyongeranya uko bukeye uko bwije kurushaka akadomo rwa hariho inyigisho yitwa uburyo bwizewe bwo kurambagiza igice cya mbere igihe umwanya w'amarangamutima hari igihe cyo kuyakurikira hari n'igihe cyo kuyagenzura byose imana yabigeneye igihe cyihariye amarangamutima gukururira ku muntu mudahuje igitsina hari igihe cyo kuyakurikira kubera ko ni igikoresho imana ikoresha ngo igusunikire uwo muzabana hari igihe cyo kuyagenzura kubera ko kwitoza kuyagenzura nibyo bizatuma uwo mwizerwa mu rugo rwawe iyo utitoje kuyagenzura umukobwa wese ukunyuzeho ukabona ni mwiza uramwegera ukamwaka nimero ugatangira kuvuga kugeza igihe mwisanze mwasambanye so nutitoza kurekeraho kwaka buri mukobwa wese ukunyuzeho nimero nimugera no mu rugo uzazibanga ntuzibaka urugo rwawe ruzasenyuka nta kabuza